ijoro tuvuga bene data n'umurwa mwiza w'amahoro. Ubwo nk'iyi ndirimbo ni imwe mfashe mu ndirimbo zirenga ijana na njye nanditse personnellement. Wanditse indirimbo zirenga ijana? Ntanakopiye. Twebwe ntawe twishishura muri Ndashishura. Kimwe by'abana. Ahubwo ubu ngubu abantu benshi bari kuririmba kuri mode de la compétition. N'amarushanwa. Bakandika kubera ko runaka yanditse. Akandika kubera ko yenda adafite ikintu ajya gukora, abonye ko uwabyanditse yenda byamugiriyeho umugisha, byamubereye byamuteje imbere. Ariko tugiye gukora icyo bita indirimbo za gospel cyangwa ziyubokamana zikora ku mitima, zikora no ku bwonko, kuko hari indirimbo zifite uburyo bwinshi ziteye. Hari indirimbo ikora ku mutima ntikore ku bwonko, hari n'indirimbo ikora ku bwonko ntikore ku mutima. Ariko ubu indirimbo nziza ikora ku bwonko no ku mutima. Mu makorari ya mbere mu iki gihugu zikurimba neza ni Injilibora cyane ya EPR Karugira. Yego. Donc kwandika technique kuririmba. Indi zaza n'izagenda igiye kuvuga ko iruje Injilibora tubirebe. Uyikoze remix ubukoze ikosa. Gukora remix d'ailleurs ni icyaha. Gukora niba Imana igwamagaye ukariba indirimbo ikaba ifite uburyo yasohotse ikagira mu bantu. Gukora remix ugiye kuyikompara n'ibigezweho uhita uyica ako kanya. Clement tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Umeze neza? Umeze neza. Nari mvuga inti ntabwo nahita nkuvuga amazina kandi wenda hari wowe ufite uburyo wivuga, hari igihe umuntu aba afite ikivugo, hari umuntu uvuga akavuga tumvuga nkande kandi mfite ikivugo cyanjye. Wakwibwira nk'abantu badukurikiye batasanzwe wenda bakuzi cyangwa se n'abakuzi, hari akabo bashobora kuba batakuzi bazi Clement nkuko nanjye nari nzi Clement. Okay, murakoze cyane. Kubera bose badukurikiye nyine nkuko bivuze, nishimiye mbere na mbere kuba ndi hano. Cya kabiri rero namwe ndabishimiye, nitwa Clement Bagemahe. Noneho rero hari ukuntu navuga ngo izina rishyashya rero nitwa Papa Jovi. Papa Jovi cyangwa Papa Manzi, kondo umuntu papa nyine ufite umudamu n'umwana umwe. Ngayo nguko akaba ari ngiye nyine turi kumwe hano, bisanzwe nge nkora umwuga w'itangazamakuru. Uri umunyamakuru ku gitangazamakuru kihe? Igitangazamakuru nkorera cyitwa Umubavu TV online, umubavu.com. Ubu nicyo ndiho, ariko bashobora kuba bazi no ku bindi bitangazamakuru ko bimazemo igihe hafi imyaka 11 n'ibiri. Kuko nkanjye mbere nari nkuzi ku Muhwe TV. Muhwe TV nyibayeho na vuba. Nabanje no mu bindi urumva imyaka 11 n'ibiri uri mu mwuga w'itangazamakuru, ntago ariho honyine nakoreye gusa, ariko buriya niho wari umbonye. Ariko ngiye bimaze niba wenda atari ibanga, ushobora kuba waratangiye nka ryari mwuga w'itangazamakuru wawutangiriye? Okay, aho naho utangiriye umwuga w'itangazamakuru nawutangiye muri 2009. 2009 natangiye gakeya kuri Flash FM aho twakoraga amakuru mu Nyarwanda ndetse n'Igifaransa. Hanyuma mukomereza ku yandi maradiyo y'abasana radio yitwa Victory Mission, Radio Victory Radio, yaje kuba Kiss FM ubu kuko baje kuyigura iba Kiss FM kuri amurongo ninge wa mbere uvugiyeho. Nge n'undi witwa Nelson Mucyo nitwe twavugiye kuri uriya murongo. 102 n'ibice bitatu. Twavuga indi radio ya indi yitwa Victory. Yakore twakoreraga Kimironko, yari ya itorero ryitwa Victory Mission riri Kanombe avec Pastor Fina gutyo Fina. Hanyuma nkomereza no mu yandi maradiyo inkora mutima, ariko ni nako nanditse mu mbuga nkoranyambaga nyinshi, ko nanditse mu newspaper tandukanye muri Rwanda Gospel Magazine kwa Peter Ntigurirwa, nandika mu mbuga nkoranyambaga zitandukanye, nkora muri Goodrich Television, ndi mu banyamakuru nabo bavugiye bwa mbere kuri Goodrich TV. Njewe na Francis. Francis niwe nyirayo, ariwe chef wayo, nanjye ndi senior journalist. Hanyuma rero tugaruka mu nkora mutima, nkomeza n'ahandi, none ntangira no mu mbuga website nyinshi nazandikiye inkuru nyinshi nabona yakoze rondera hanga. Ariko sibyo nakoze itangazamakuru gusa, ko nakoze n'ibindi kera. Rabaye professor nyakirindwi, professor niko babyita muri secondaire. Ariko muri primaire nakoze mu nkora mu nzego zibanze za leta, ba executive wa Kagari,
ntabwo ndi bakavuye nabagakomite ariko nabaye gitifu kabisa nje no mageza avuga ngo gitifu wacu yaje bakabazi ko ndabasinyira ariko nakoze imirimo myinshi iyi kariyeri ndi mu bungu rero nitangazamakuru nakomeje noneho nshobora kuba ntazapfa no kuyivamo ntabwo uteganya kuyivamo ntabwo bishoboka ugeze mu itangazamakuru kuvamo biragoye wenda birumvikana background yawe ni nini cyane ndetse navuga ngo parcours yawe muri ubu buzima mu itangazamakuru tumaze kuyumva kandi iraremereye ku muntu wari we wese wabyumva ariko ngewe ku ruhande rwanjye hirya yo kumenya nk'umunyamakuru nge nkumenya bwa mbere nakumenye nk'umuririmbyi nkumenyera muri korali yo ku Gisenyi yitwa Beteli ntekereza Beteli wayibayemo kuva ryari isura cyayirimo bihagaze gute nakoze cyane Beteli nayinjiyemo mvuye ku Butare muri groupe scolaire officielle y'Ubutare niho nige 6e année nyuma Gisenyi kwera izindi mpamvu nkomerezayo nyuma Beteli yo nayinjiyemo mu 1990 mu mpera z'1998 ninjiramo rero ndi umuntu winjiyemo ariko siho nayo ntangiye kuririmba yego nge navutse ndirimba ndi mu bantu bavutse baririmba twaduhinje ukuntu tugira kri kakivuka agenda avutse mfite iyo kri ariko harimo no kuririmba kwanjye navutse ku babyeyi baririmba mama umuririmbyi ari umukobwa papa ari umuririmbyi ari umusore nyuma mvuka ndimfura hanyuma rero urumva nari 50% umuririmbyi kwa mama akiri umukobwa ndi 50% kwa papa akiri umusore mvutse barihuje nyine ni Imana yabahuje ubwo mvuka ndi Clement wuzuye 100% umuririmbyi phenotypiquement et génétiquement murakoze cyane rero nabitangiye kera ariko Beteli rumbajijeyo nishyuye nitangiriyemo n'uyu mwanya nduburimbyi wa Beteli nubwo tuba twaravuye kubera impamvu zo gushakisha imibereho numva imirimo myinshi nayikoreye Gisenyi afite niga cyane cyane kaminuza ko nayitangire muri Yerika nyuma nza guhindura durwanye hinduramo politique muri Kongo ariko politique gato back nyihinduramo none ndakuminuza ibintu by'itangazamakuru nyuma rero ni ibyo rero n'ubu nyirimo kuko iyo baje turakorana iyo ngiyeyo nanasezerana nibo bandirimbiye nagiye gusezerana ejo bundi 2020 muri 2020 mu kwa kabiri 8 numva rero ni korali yanjye y'umutima ni korali yanjye y'imbaraga Beteli yanteye imbaraga mu ruhande nanjye nyitera imbaraga kuko ntabwo nigeze mbikigwari muri Beteli nari umuntu wakoraga umwanya ku bundi ngiwe mfatanyije na bagenzi banjye iyi Nkli Mutangana l'actuel président ubu ngubu n'abandi benshi batandukanye bayirimo n'abandi bagiye bajya mu bindi bihugu kubera imibereho cyangwa se bagashakirwa abakobwa ariko ni umuririmbyi wa Beteli muri make ndumva abitsubije n'uwari mu cyane Clement wenda ntiba ntibeshye cyangwa se atari amakuru y'ibihuha numvise uri umwe mu bantu banditse indirimbo nyinshi za korali Beteli hirya yo kwandikira Beteli uri n'umwe mu bandikiye n'andi makorali atandukanye sinzi wenda niba harimo n'abahanzi ariko nzi ko wagize uruhare rukomeye cyane mu iterambere ry'indirimbo zihimbaza Imana hano mu Rwanda cyane cyane biciye mu kwandika indirimbo hariho abantu bajya bibaza ikintu kijyanye no kwandika indirimbo ubundi umuntu ashaka kwandika indirimbo by'umwihariko nyine izo twita ngo ni gospel songs bisaba iki ni ibihe bintu by'ibanze abakeneye kuba afite kugira ngo abashe kwandika indirimbo koko izakora ku mitima y'abantu ariko kandi igatuma n'abantu barushaho kwegera Imana nk'izo twagiye tukumva muri Beteli n'ahandi ndakoze cyane kugira ngo ubashe kuba kwandika indirimbo first of all ukubanza ukimenya wahamagariwe iki umuhamagaro hari abantu babikora ndasibutse gatoya ariko hari abantu bandika kubera kwandika bakandika kubera ko runaka yanditse akandika kubera ko yenda adafite ikintu ajya gukora abonye ko uwabyanditse yenda byamugiriyeho umugisha byamubereye byamuteje imbere ariko tugiye gukora icyo bita indirimbo za gospel cyangwa z'iyobokamana zikora ku mitima zikora no ku bwonko kuko hari indirimbo zifite uburyo bwinshi ziteye hari indirimbo ikora ku mutima ntikore ku bwonko hari indirimbo ikora ku bwonko ntikore ku mutima ariko ubu indirimbo nziza ikora ku bwonko no ku mutima kubwo no ku mutima niya ndirimbo uririmba umuntu akayitekerezaho ariko uko ayitekerezaho igahita ikonvenka amaranga mutima ye byombi bijyanye rero ni ubundi ndirimbo niyo ndirimbo yuzuye iyoboka si n'indirimbo iyoboka Imana gusa n'izindi ndirimbo ziririmba ubuzima busanzwe
kuri indirimbo nziza rero ya gospel cyangwa se kwandika indirimbo neza ni ukumenya wowe uriwe yego wabihereye he ese wahagurutse ute wahagurukanye nande inyuma iyo ugiye kwandika utumwe nande kwandika utumwe n'Imana n'amarangamutima yawe se none se ni ikiraka wahawe ku ruhande ibyo byose biratandukanye ariko ujya kwandika indirimbo nziza izagira n'amateka buryo umuntu azavuga ngo antuka ntabwo izo ndirimbo zitakarahanyuze ni indirimbo z'amateka niko tuzita aba ari indirimbo z'amateka zihoraho imwe rero ngo gitari cy'Imana reka ngungireho kubw'imbabazi zawe kera waramenewe none ubu wishemo biririmba menya ngo yahimbye kera yego none se umuntu wabwiye indirimbo uzi ngo wavugereranya n'iki ntacyo mugereranya nacyo ntabwo ari karahanyuze ahubwo ni indirimbo z'amateka noneho rero kuyandika neza iya gospel ari indirimbo izana impinduka mu bantu banzu yandike na bwawe ibukuzanaho impinduka yego none izari indirimbo yanditse ishingiye kuri politike zitandukanye ubundi igiye kuvuga iki ubutumwa nitangazamakuru ubundi igiye kuvuga iki urabwira abandi bo mu kihe kinyejana bajyanye n'iki ese iyo babwira ntabwo wibasira hari ushaka imideli ugasanga yibasiye ni indirimbo y'ubuhezanguni irashaka gukora ku idini rimwe gusa kandi indirimbo igomba kuba iri general buri wese agomba kuyibona bidashingiye ku idini runaka rero umuntu ujya kwandika indirimbo nziza agomba gutegura agomba kumenya uko yahagurutse akaba afite umuhamagaro wo kwandika akabanza akisobanukirwa first of all parce qu'il y a la philosophie de Socrate ivuga ngo connais-toi toi-même mbere yuko ngiye kukumenya wowe ngomba kubanza ngiye kwema nk'imwe nkakora icyo bita autocritique iyo autocritique ni ukwitekerezaho rero umuntu agomba kuba ameze atyo akamenya uko yahagurutse aho bahagurukanye noneho akamenya ubutumwa agiye gutanga agiye kubuha abandi ese arabuvana he ese yabweretswe kuko ari ukuntu wasinziraga nka ndirimbo nk'ubu nyinshi nahimbye muri Beterika nkubwire nk'imwe nyine ivuga ngo intambara zizashiraho agahinda kazarangira nta gusuhuza umutima kuzabayo iwacu mu ijuru twateguriwe imibabaro duhura nayo nta na rimwe izongera kubaho ubwo tuzaba tugeze kwa data tuzaruka ibihe byose imwe mu ndirimbo nkunda cyane ijoro tuvuga bene data n'umurwa mwiza w'amahoro ubwo nk'iyi ndirimbo ni imwe mfashe mu ndirimbo zirenga ijana njye nanditse personnel wanditse indirimbo zirenga ijana nta kopiye twebwe ntabwo twishishura muri gashishura kimwe by'abana ntabwo umuntu ugomba gukora icyo bita ikintu cy'umwimerere nibwo kiramba niyo mpamvu abantu bakavuga ngo ariko uyu ni w'amateka umubamagara avuze no Clement nkuzi kuva kera ni henshi nyengera bakamara ku mafaranga nkarya bavuga tukuzi buririmba Nyanza mu Rukari tukuzi muri Butare tukuzi Butaro tukuzi mu Nyagatare tukuzi muri Kigali twarafataga gutyo tubafite gutyo metero icyo gihe umuntu wavuga nose wamesheje umugisha nere bunije bamagana kuri TV aho bari bano barahamagara kubera iki ntabwo girimba ibintu byanjye ndirimba ibintu muri mission y'uwantumye ariko najya kubyandika nkabyandikana imbamutima z'umwe no kufita uvoma ngiyo indirimbo y'amateka noti buri ujye kuzana ngo nakarahanyuze ntago turi bujyane ntakarahanyuze ziba muri gospel nta nakarahanyuze ziba mu by'Imana kuko iby'Imana kenshi ntibamenyerwa yego muri make kwandika indirimbo rero imeze uko kuntu wambajije niyo karita umuntu abafite uyu miterere wamuhamagaye ninde ikigare cye ni ikihe akorate yiganye nde ese ubwe capacité ye ingana gute y'ubwonko n'imitekerereze aratanga ubutumwa murakoze urumva uri kutubwira ibintu
kandi ntekereza ko buri muntu wese ubyumva abasha guhita yumva umurongo akwiriye koriyantamo mu gihe yumva ashatse kwandika indirimbo. Hariho ikintu wari ukomojeho kijyanye no gushishura. Twigeze kumva nk'indirimbo niba ari Amakanyaga ivuga ngo nagera muri bare bla bla bla, noneho abantu barayifata bayihindura gospel. Noneho bahita nagera mu rusengero disiwe bakavuga ubutumwa bwa Yesu. So ibyo bintu gufata indirimbo yo hanze itari ya gospel, reka ariko tuvuga ya secular song, barangiza ukafata ya melody ukayijyana muri gospel, ukabigira iby'Imana. Ibyo bintu biba byuzuye cyangwa habarimo ikoze? Tudatinze no kwivanga. First of all, Makanyaga yakaba yakureka bakagufunga kuko ujyanye public ye. De ujye gutesha agaciro vision yarafite akora indirimbo ijyanye n'ubuzima busanzwe. Wowe ugiye kubizana rero ugiye kubyita ibipagani kuko ugiye kubihinduyemo imirongo ya Bibiliya cyangwa amagambo y'Imana. Urivanze, uribye, urashishuye icyo kintu atarwaye n'uburenganzira bwo kubikora gutyo. Burya yakurega ukanafungwa ukanakirwa n'amana atari munsi y'Imana. Hari ababifata ariko nko kuvuga ngo no kugira ngo ufate n'ababandi bajyaga bumva ko karirimbo wenda bimwe bitango ni igisope nibura kigeze mu rusengero. Nicyo nkubwiye nyine Akanyeganyega muri bucuruzi rero turi muri monde bucuruzi automatique Makanyaga yakurega kuko ujyanye public ye. Aguhaye uburenganzira rero icyo gihe bisaba ngo ubusabe ubwandike nabuguha automatically ukajya kuhinduramo iby'Imana. Abuguhaye kuko yenda ubuguze cyangwa se abuze uko kugenza ubundi ntiyakaba yabuguha kuko ajya kubitekereza ntimwe muri kumwe. Wowe ugiye kujya muri mundo ngira ngo ya public ikunda iyo ndirimbo yumva ko abigize iby'Imana kuko ababyumvise kera icyo gihe ubundi benshi bagarukiye Imana. Kari abantu benshi bajya mu bintu cya kera ubu bakaba umuntu ageze mu zabukuru atangira gukizwa kenshi ubona batangiye garuka. Icyo gihe rero nubwo abiguha nje wanariza yakoze kubiguha bikurinze itegeko ryaguhana, ariko mu by'ukuri nkanjye ukureba mbonye ko ashatse gufata imitima cyangwa kwikonfonda n'abantu ba Makanyaga. Niba ushaka public urashaka public nta zindi mpuhwe ubaye ufite izindi mpuhwe wakwikorera umwimerere wawe. Muri make ntavuga butumwa ririmo, nta ryazamo muri analyse y'abantu bazi kuririmba, nta riri buri buzemo kuri bamwe babona nk'ivuga butumwa, ariko kubanaliza bazi icyo bitakuririmba icyo ari cyo n'impamvu yati uwo muntu gusaba icyo gihangano wagishyira mu by'Imana mu buryo bw'umwuka. Iyo ndirimbo ni gospel. Uburyo bw'umwuka se ndakujyamo gute? Ni bande baba mu mwuka? Ni bande ba mwuka kangahe? Ntabwo ndi bujye kwinjira mu by'umwuka kuko umwuka batwigishije nk'umwuka. Ni yaje hari ukuntu ubona abantu nyine bagaragaza ko ari mu mwuka. Hari n'ababigeragezesha no gukoresha forme yo gutira ukabona nyine bigize ibintu by'intambara. Ari nahita bakonje isura cyane. Intambara yanagutera akaguzuna nk'ari wari mu mwuka wera. Hari n'abagiye babivundikiramo cyane. Ariko gufata akagubita ariko rwose yaba ari kukwehanisha yaba ari gutera ubwoba nyine agushyiraho cya kibatsi niko kubindikiranya. Mu buryo bw'umwuka nge sinemera umuntu ufata indirimbo twari tutanze urugero ngo wasangore mu rusengero shutiwe ukabishyira ibintu bimeze gutyo. Nkubwiye ko sinabishyira mu buryo bw'umwuka, biri automatique. Umubucuruzi wabikoze ashaka kuzana public ya Makanyaga nta zindi mu bafite aba yafite impuhwe z'ubutumwa bwe, yahimba ibye by'umwimerere, yahimba ibye yeretswe, yafata Bibiliya akandika. Murakoze. Muri make ntubishyigikiye na gato? Ntabwo mbishyigikiye. No nubwo bwa copyright kora ibijyanye n'ibigezweho kubera ko variation zirahari. Standard niba abantu barabwirizaga kera bari kukagoma ubakabareza drum, hari impinduka yabayeho uko isi igenda itera imbere. N'iby'iyobokamana byazanywe n'abazungu muri niho babizanye. Babizanye abazungu baturutse uko bagiye bamenye ibintu byinshi na mbere na n'ubu kandi bazi byinshi kuturusha cyane. Monitoring zabo zirahambaye. Rero icyo gihe birasaba ngo ubihuze uhimba indirimbo ijyanye n'iyi generation turimo. Yes, himba ibyawe rero mbere yo kujya gushaka copyright cyangwa se guhimba indirimbo ya Makanyaga n'undi wese watekereza. None se hari icyo bitwaye kwivuga butumwa bikoze n'ubundi ko byose icy'ingenzi ari kugira ngo Yesu yamamare. Amateka azagaragaza ko byagitwaye. Amateka bazagaragaza ko byagitwaye. Amateka abazagaragaza ko byagitwaye. Ubibona akakanya abona ko nta kibazo kirimo.
ariko ejo hazaza bazavumbura ko harimo ikibazo. Yes, niko bimeze. ndumva bikomeye cyane. Amateka bazabigaragaza. Yes. Byanga bikunda ntawe wabihisha. Kuko indirimbo ntago bazitekinika. Indirimbo ni tekinika. Nubona nk'abantu ubona abaririmbyi bari ngo hagenda kishyushya akaririmba. Nawe akavuga ngo wenda benshi bandarimba bashaka no kwemeza uzabibona tekiniki bakoreramo. Ashaka kwemeza, ashaka kugaragara ko nabazi ibintu. Ariko abantu benshi bazi kurimba ntabwo bigaragaza. Nta nubwo ushobora no gupfa kumubona ngo komtere, umubonera kuri stage. Agufatira microphone. Wamuzanira umucuranzi mwiza nka Mutangana. Ubwo Mutangana ni president wanjye. We twararuhanye duhimbana za ndabona n'isi. Ubwo niwe mvuze kuko nanjye muzike niyo nemera. Mutangana numwe musoliste? Ni soliste. Aho ya niwe byose kuko nabira byose niwe ubyigisha ira equipe. Okay. Yeah. Niwe president rero ngo. Yo wayiririmbye mana. Inde? Mana Mutangana. Ngiye. Niwe wayiteye? Nditera. Mana. Kuva ku cyeca bageza ku cyanyu. Harya ni wowe? Usenga yitwa Mureta Etienne. Mana. Nari ko tajya kubesha jewe. Uwo mwanya tuyatugira twese. Kuko mise ni ukamagase bayicuranga bose baryamye hasi. Iyo ntago mana ntago bacuranze baryamye. Iyo bacuranze baryamye bagaramye turi hariya hejuru kuri CPG Gisenyi nitwa ngo Bene data dufite imana Teka niyo mani fitubasha Nera Iyantasira databara Nibaga Ijo niba rimye bageze gute baryamye kandi urumva deja ninge yantona yahimbwe n'abantu barenze Mutangana yatona ni inde Mutangana Anthony rivuga ngo mwamaraje ni uko araraje no gatinze araraje ni uko mere arara oh ni nana mutegereza ni nawe wahimbye izo ndirimbo ko muri iminsi tutakizumva bimeze bite ntabwo twego turabo muri iyi minsi twe abo muri iyi minsi bafite ibyabo turababona woza uvuga ngo igitari cy'Imana n'uyu munsi turacyarimba tugafashwa kuki izo ndirimbo turi kuzibura muri iyi minsi zo zirahari nk'izo uvuga ariko muri iyi minsi bo ntabwo ofete no kuzandika birabagora uko barabandika babanje kumva tuziki ku ruhande bari influence n'indi musique yego murangiye rwose ntabwo namutagana tunahimba rese nka ndabona bari imbere sinjitera yego kabutazi Imana ariyo nzwiho cyane iyo ngiye muze ahubwo muri iyo ngiyo muri ndabona mana shiramo hariya muri Google oreta muri YouTube andikemo mana betel kwayo yego nukuvuga ko nuko risoro mutangana n'abaturanzi equipe yacu nikimenye betel ukumbaza ko bari kumwe kuko barashatse batuye Gisenyi yenda jewe ninge waje gukorera Kigali yego uko ngira umujene ngomba kumuvinga igihugu ni cyanjye ngashaka imibereho yego ariko none bo bari kumwe haba papa ni Safa Jean Bosco haba Alain haba Placide turanga accompagnement nziza cyane ha Mutangana utwara piano na solo na guitar bass no bigisha haba Sadiko turanga acoustic haba ni equipe no muri studio nta muntu muri u Rwanda umucuranzi wigeze dukora ku murya muri studio ntawo baho nitwe twabyituranye babyikoreraga nta muntu uba none woze rero ukomoza ku kintu kijyanye no kuba muri iyi minsi amatekinike yabaye menshi cyane abantu bari gushyiramo ubuhanga bwinshi mu miririmbire ugasanga rimwe na rimwe hari abavuga bati ibintu byabaye byinshi ubundi gushyiramo amatekinike hari byo wenda mu cyongereza bajya bitangwa na riffs and runs hari icyo bibangamira ubundi kuvuga butumwa ry'indirimbo basizeho amatekinike se comparativement kuri bandi ifo kumenya ngo tekinike bashyizemo barazihimbiye ntabazibanje ese ntabazazikomeza kuko reka ibyo dukora n'undi nibyo twigira ku bandi nibyo tugira kuba tubanjirije ariko tutabashishuye ushobora kukwigiraho experience yawe ushobora kuvuga no je vais m'expérienter kuri Clément ariko ntube wajya kuba Clément kuko n'undi ntiwanamuba ntago wamuba impamvu rero ntabwo ndavuga ngo nubuhanga bukaze buri ubu ngubu ahubwo ubu ngubu abantu benshi bari kuririmba kuri mode de la compétition n'amarushanwa
tandis que twebwe ntunabizane ngo kuki kuko buri gihe kigira iterambere ryacyo sibyo nta muntu wajya ngo twateye imbere ngo abacyane bari bateye imbere ni ukubeshya yes buri gihe kigira iterambere ryacyo ariko tubyumvikana uvuga ko abantu kera bakubitaga akagoma byari iterambere ry'icyo gihe si uyu munsi bari gukoresha drum exactement n'imiri imbere y'igihe cya kera niyo ubu ngubu ntabwo bishobora nibyo ndabigarukaho kubera ko reka mbwira akantu gato abantu benshi reka wenda dufatire urugero nko muri ADPR bavuga ko Hoziyana ariyo korari igifite umwimerere wa ADPR kubera ko baracyaririmba ubona kunyeganyega ari gakeya amajwi aracyari yayandi ariko wenda wafata nka korari arya Ishalomu nawe ni yaho niyo Nyarugenge birashoboka niko jya numva ariko ni yaho ahubwo wagera nko kuri Ishalomu ugasangayo ni fire iri mu bicu imiririmbire barazamurirwa akarigeza hejuru muri plafa akongera akaza hasi ku ikaro akongera akarizamura nta kibazo iki ijwi di musique dance imiririmbire uririmba niba afite micro wenda tuvuga uri kwantona arakora na zamvama nyinshi akarishyiramo akarizamura akarikaraga akarigira gute nuko ari byo bigezweho uyu munsi ese ubwo nguko ibyo twabyita yuko ari ugutakaza umwimerere cyangwa nuko ari byo tugezemo arakoze cyane ntabwo ari icyo ngicyo nicyo reka tugifate nacyo kuba Hoziyana bavuga ko ifite umwimerere hari ibintu umuntu aririmba kubera imyaka hari koresha kuririmba kubera generation yigize n'impamvu yatumye abantu bitwara gutyo ntabwo mvuze ngo ni bibi cyangwa ngo ni byiza kandi nanone Hoziyana ko aririmba ngo itanyeganyega si nabyo bivuga ko yasigaye no makora arateye imbere ni Hoziyana yes kubera iki indirimbo ubwazo bafite ntizemera iyo myitwarire y'amadanse ameze gutyo uko hari n'igihe n'indirimbo kongoza igushyira mu bintu cyangwa muri mood runaka bishatse kuvuga ko rero imiririmbire y'ubu na kera ni nko turi mu iterambere rya drum mbere hari akagoma ariko ako kagoma kari mu iterambere ryako icyo gihe kuko nabasogokuruza nabande bari mu iterambere ni bakikurura rwose cyane noneho nubu ibiriho mu mateka ari kuza muri 20 muri 2070 haza hari ibindi abo ngubu bazabona hari ikindi kintu kijyanye n'ibyo ngibyo ko abantu batakaje umwimerere kuko ngo watakaje umwimerere ubivuga nawe ntabwo ngiye mwemera nushaka umwimerere wande ngiye umuntu utakaza umwimerere ni umuntu udakora ibye yego muri make umuntu utakaza umwimerere ni umuntu udakora ibye yego ugasanga igihe cyose arahatana no kuririmba tuvuge nka ministeri runaka niba injilibora mu makorari ya mbere mu iki gihugu azi kuririmba neza ni injilibora cyane ya EPR Karugera yego kwandika tekinike kuririmba indi zaza nayo izagenda igiye kuvuga ko irusha injilibora tubirebe rero abantu batumwe imerere n'abadakora ibyabo ugashaka kwigana iby'abandi ni naho pressure umuntu wigana iby'abandi ubundi agira pressure arimbana ashobora no kugira ibintu byahamuka kubera ko ari muri competition ashaka kurimba nka Malango ashaka kurimba nka Rose Muhando hano muri Tanzania icyo gihe kuri pressure uriho kurimba nk'uwo watakaje umwere kuko ntago ari wowe mbona ni wa wundi nurakumva nuzakumva mu mateka azasanga nta kintu wakoze ahubwo wiganye wa wundi wowe ntiwakora ibya ntiwamwigiyeho ahubwo waramwiganye ushaka kumera nkawe rero umuntu udakora iby'umwimerere ninde ni umuntu udakora ibye yego none ubwo za tekinike wenda urufashe nko kuri injilibora bafite indirimbo yitwa navuga ko ari nayo bamenyekaniyeho cyane yitwa Urimana bagize gutya barongera bayisubira Urimana ikomeye ihanga bagira gutya bayisubiramo ariko kumva version ya mbere n'iya kabiri zatandukanye kumva ko iya kabiri bongereyemo navuga ibirungo biri tekinike ibirungo tukira aho uyikoze remix ubukoze ikosa gukora remix dayire ni icyaha niba Imana igwamagaye ukariba indirimbo ikaba ifite uburyo yasohotse ikagira mu bantu gukora remix ugiye kwikompara n'ibigezweho uhita uyica ako kanya ihita ipfa kubera iki reka nkubwire impamvu icyaha se gute impamvu ipfa ni icyaha muri tekinike apana ibi byaha bavuga ni icyaha cya tekinike y'imiterere kandi se wonye n'abandi remix ntabwo nginyemera ntabwo nemera remix ubu ugiye gupfobya amateka ariko abaretse ngufasha bwo gufasha abo muri icyo gihe nabo kugira ngo bakorera inshya none ajya kuyikora remix noneho yireke mu kinyarwanda
yikore mu giswahili yego sawa aho turajyana si remix ahubwo zindire version nuko indi version iraza ari digital yego par rapport ya analogue no kuvuga ubutumwa bwamanutse icyo gihe bwamanukiye abicyo gihe nabubu no nindirwa z'amateka ntagomba kuzikoraho uzinenza iki kwanza none ushobora kumbwira ngo umbabarire niba ufite mukecuru ntabyo nzi genda cyamufite ndagimana cyamunyesha yego no cyamufite oya ntaho hari ihangana yaratashye ariko nta reka mvuge mama yenda imana cyamuntije ko ntabwo ikibaditije n'ubuntu bw'Imana ni gute najya kuvuga ngo mama ntigeze ari nkumi ni gute papa nanjye magiye cyamuntije nawe ni gute ndavuga ngo papa mu myaka afite 70 quelque jour nkajya kwibesha ngo nigeze mu musore nuko mu cyo gihe ntabwo papa namuhindura ngo abe umusore ubu ushaka kuvuga ngo ubarashaje reka nongere mugire umusore kubera ikizi nuw'amateka niyo ndirimbo kwikora remix ntabwo ngiye mbyemera ngewe kuri nge Clement Bagimaye mu gitekerezo cyanjye nyine ntabwo mbyemera yakabaye kuba kwakundira nunayinenga kuko abicyo gihe ntibazinenga uwayinenga ni uw'iki gihe uw'iki gihe rero akaba nawe ntabwo yemere kuyinenga kuko yakozwe adahari agomba kutubwira yarabigizemo yes niko bimeze yego rero ntabwo remix nge nyemera nujya gukora remix kora version ya kabiri ayo rero ngo turabushima mwami mama na ukuntu bayiririmba yego ujye kwizana n'ibindi ngubu biraza muri sense ya competition n'uyirunga cyane irahitipfa abakera ntabwo bazemera iyi nshyashya bazakomeza kwibira indi yabo bamenyereye yego nubwo bakubeshya ngo bagize gute ngo naho bitandukanye ibirungo none ibiroye no kuririmba nta birungo bigomba kuzamo bimeze gutyo iyo ugiye kurunga indirimbo cyane urayica ni ukuvuga ko ibirungo bishobora kubangamira ivugabutumwa si no kubangamira ahubwo byica ivugabutumwa not kuvuga ngo kubangama gusa binica ivugabutumwa ushobora kwantona indirimbo kantona ugasangura wantona indirimbo kuva hejuru kugeza indirimbo irangiye tayari udeja wikubiye washatse kwerekana wabikabije wabigize byinshi muri style ya antonema urasaho uvamo ujya hari ngombwa ahabaza cyangwa aheruka wantona ariko ujya bwa wantona icyo gihe deja uri kwi marketing wowe yego ibirungo byapfuye hari abantu benshi badakunda ibikabyo nicyo gihe bazavuga ngo indirimbo ariko kufite ibikabyo byinshi deje vuga ngo ubutumwa ryamaze gupfa ntabwo ari ukubangamirwa ryapfuye kuko mu gihe bajya kuryumva barabanza bakritika kuko yasakuje cyane kuko aririmbye wenyine kuko bikabyo kumva ari gushyiramo ibintu byinshi nk'abatekinisiye mu kuririmba akavuga ngo ajya Anthony ibitari ngombwa avuze ibitari ngombwa kuko niko bimeze imiririmbire yo iragaragara nta nubwo banakwihisha uhita ugaragara uriwe umuntu uzi kuririmba aragaragara urimo uratubwira ibintu byiza kandi ntekereza ko abantu bose by'umwihariko abantu badukurikiye bakeneye kumva bakeneye kubyumva kubera ko niko kuri nyine kuriho ku ruhande rwa Clement we niko kurabona gukwiriye kugenderwaho muri iyi nzira cyane cyane turi kwibanda ku miririmbire no kwijyanisha n'ivugabutumwa Clement uri muri ADPR abenshi bakuzi muri ADPR ariko ndi muri ADPR nje uri muri ADPR imana ndi muri ADPR so nuko ntabwo nabivuze neza ndi muri ADPR uri muri ADPR so ikintu shaka wenda kukubaza sa nk'uduha commentaire kuri evolution niyo ndabyita evolution y'amakorali muri iyi minsi muri ADPR muri rusange mu gihugu hose wenda reka mfate urugero twaje tuvuga Hosiana reka nyite umukorambere w'amakorali muri ADPR hari n'indi yitwa Betania y'Icyangugu none ukurebye Hosiana usanga ariyo iyo bavuze ADPR amakorali muri ADPR babandi ndavuga ba kera Hosianiste iza ko ikora amavolume igenda imenyekana ariko ni ntoya kuri Betania kuko na ADPR mu 1940 mu 1940 nibwo ADPR yinjiye mu Rwanda kandi hera igihungwe umvise urabona ko na dirige wabo tayari yamaze kuba no mu regionale twanza bayiswe mable urarananyigishije kuririmba ngewe yarananyigishije muri Sefoka urabyumva ubona ba Marlene nabandi two ngenda koza na formation imiririmbire no
kugenda ukanakora ama certificate tuyibitseho turanafite nawe kuko ugomba guhugurwa ibyo birumvikana rero na iriya ariko warakibaza banza ariko nari nkibaza kuvuga Hoziyana na nari ngomoje kuri Hoziyana na Betania na makorari urumva yabanje kugira igihe cyayo araririmba abantu barayakunda haza kuza za korari Kinyinya Data Wera wo mu ijuru basa nk'abagiye nabo uyu munsi turi kubona none ubwo na za Beteli zaraje na Betelehemu ku Gisenyi wasangaga umuntu wese watumiye Beteli hano batumiye Beteli kundi mudugudu batumiye Betelehemu dusanga none amakorari yo ku Gisenyi arimo arakonkaringa cyane tuza kubona nabari baririmbye amatunda arandyoheye nabo nabigisenyi Hermone abo nabo baraza uyu munsi izo korari zose mbaye nkuvuga mbanje kuvuga zisa nkaho zitakiri kumvikana cyane mu ruhando rw'amakorari cyane muri ADPR no ndi kuvuga turi kumva none za zindi za moto hano Kigali nshyashya kuko nagahogo wenda yigeze kuza nayiga kubitaho isa nkaho muri no minsi nayo tutari kuyumva cyane nazirahari za rubono akamani kumutsima gusa no muri Kanombe hari akamashashe nkabarahari hari amakorari yagiye turi kuyabura uyu munsi none impanda CGM ayo yose turi kuyabura none uyu munsi turi kumva izindi izo za Shalom twahoze tuvuga n'izindi muri rusange okay iyo evolution wowe uyibona ute kuba bamwe bari kusa nkaho bari gusigara hasi abandi bakazamuka kandi abanga turi kubona bazamukanye umuriro usa nkaho ni gutya urakoze cyane hari n'ababyita ko ari kubugo ziri kurushanwa cyane ariko nabize kuva kare iyi monde turimo ni ya competition mbere na mbere ni ya competition ni ya marushanwa isi turimo kwanza ni ya marushanwa ese uvuga butungundirwa mbere competition riragomba gukora competition korari zigomba kurushanwa uko byagenda kose competition ni iki nuko afite imihimbire n'imiririmbire iza muri competition iyo bagenda babigaragaza hanze basoya amavoleme bagize gute ariko haje na competition irimo n'amanota irimo n'uburyo bamwe bashobora no kurogana nka kuri imipira abekiri imipira ngo bajya gushaka uburozi ni za competition zishobora impamvu harimo za competition zikaze n'ubundi abaririmbyi bacu no barekrita na rekrite mazibaho rekrite mabagana guhana amafaranga ndambo turaza kukivuga turaje rero hanyuma kuba rero wakoze izo korari hari zabanje na Beteli nayo yari korari y'abana za kugenda ikura yamenyekanye cyane nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ariko na mbere ya jenoside yari hari ari y'abana hari Gisenyi undi Beteli bari bayizo ko yitwa umunezero gutitiza ni ngewe wabizanye hashimwe Yesu nyine gutitiza niba bakyuta vibration uzi ko yabizanye azazambaza azabivuge nawe niwe muntu wazanye vibration mu miririmbire si muri ADPR uvuze undi ubifite azabizana uko twari tuzitere muri 1992 kugenda yego cyaze kuvuga ko rero uretse ko vibration zindi bazihuza na vibration z'indirimbo zituje ntabwo zimeze kimwe ibyo tubisimbake cyaze kuvuga ko rero na Beteli umva Betania nkuko amatora yagiye avuka hari Betania na Betelehemu ya kera uko nayo nubundi Gisenyi hahise haza ADPR yaho Hoziyana yaje nyuma ya Gasave Gasave niyo ikicaro ubundi gikuru kibanze muri ADPR muri Kigali Gasave warubizi ndabizi yes bora kore Gasave nagari korari wapfa kureba gutyo gupfa kwivuga ibyo ushatse ya no kugenda gake kuko tugomba kwigira kubenga by'abatubanjirije ariko tutabaye bona no yego rero izo kora vuga ngo ubu hari za motomoto izindi zagiye zandika amateka zinazenguruka mvuga butumwa zisa n'izitari kugaragara zisa n'izitwekereza icecetse kuko uyu munsi bashatse gutumira korari yo muri ADPR nta muntu ushobora guhita bangukirwa no gutekereza Beteli reka ngufasha ubiterwa n'utumira n'icyo ashaka hari n'utatumiye iyo korari izo korari zimeze gutyo muri iki gihe agatumira za zindi zifite amateka akakuzanira Hoziyana Hoziyana ni korariza aho muri no mudugudu wayo ugafata na position ya ugahindura position ni korariza yakujya mu rusengero uburyo ifite discipline umudugudu wose n'abanyarwanda basohoka ntago muri bubikore kubera iki uko iteye iyo nyine bashaka umurongo itanavuze cyane Betani niyo discipline ni izindi kuko ameza nuvuga ngo Betelehemu uburyo yavuze utumwa na Beteli yari amakorera inkuru ni Betelehemu uburyo niyo nkuru yego Betelehemu niyo nkuru hakaza Beteli Hermone nayo yaje ari hariya hirya Nyamyumba yego amatunda yararyoheye ku bwa dirigente waje kwitaba Imana umudamu ndamubona wamenye impingikirano we ntago ari uwabone batoya
bari batoya nini abana bato mukazayire ni mutu uyu nguri bamujyaje muri periode zacu nakora tubazi bari abo ya happy witwa go dance go dance d'office abange nawe na muhire twagiye no gukora formation zo kwigisha gutoza twari turi kumwe isefoka muri ADPR ni kera za 2001 2002 gutyo ni kera rero yaje gupfa amaze kumudamu imodoka ya mugonzi imugwa hejuru koze impanuka abakundi basimbuka itimugwa hejuru itapfa ukanya niho ari umudirigente wa danje kugiye cy'amatunda araryoheye noneho natwe twifatiye Beteri gato nawe yifatiye Bethlehem gato no witwa Muhire niwe president w'urugo okay ndeka no kubavuga bare bose amakorari muri icyo gihe ubona agiye akunda kuza ninaha akanatuma amakorari akanguka cyane haba muri Kigali no mu ntara yego yabibona kuri yayo ntabwo yigeze akora ibintu by'amarushano yabona rero ibiriho ubu ngubu amera gutya kasista kirebera utumira rero ushaka kureba ugiye gutumira hari aho atatumiriza ikora rubona uvuga nkuko agatumira za zindi zifite ya mateka kuko ano burayo abantu bivuga imibare abantu babayebuze muri ADPR ngo dufite abakristo ngo basaga miliyoni 3 mbese ko bari kubivuga akabikoramo disikuru kandi twebwe tutanamuzi no kuri tele malgré yabari represent meze gute yego bisaba bagende gake ibintu byivuga butumwa muri ADPR byatejwe imbere n'abashumba ba kera n'amakorari gusa abandi baza bavuga ama disikuru ntabwo bazi ibyo barimo kuko na database ntazo bafite database uko dusimbuke karekanyuzemo rero amakorari y'icyo gihe kuba ataragaragara cyane cyangwa adatumirwa cyane nuko abatumira ubu ngubu nabo nabubu ngubu abatumira ubu ngubu nabo ubu ngubu hari abatumira abantu bavuga ngo reka dushaka abantu b'amateka byanze bikunze nyatumira ubu yatumira abakera cyane ko tutari n'abakera cyane ariko nibo yatumira biterwa rero n'utumira biterwa na ya public ukeneye ushobora gutumira ko ari kwije gushusha urugamba yego ariko n'igihe ushobora gutumira akoresheje kuvuga ubutumwa kugira ngo abantu bakizwe yego oya yego imiterere y'utumira yakaba afite ubwonko bumwereka korari nibyo ashaka kwiza gukora kandi n'utumira korari atari uko ikunzwe ahubwo ari uko ifite amafaranga none sundi purpose ivuga butumwa ni iyi ivuga butumwa mu ndirimbo afata no kuvuga ngo ivuga butumwa mu ndirimbo ndi buvuge pana evangelist yingi bakoresha muri Bibiliya ariko n'indirimbo ndazabazisha ivuga butumwa mu ndirimbo no kuvuga ngo papasi ya niki no kwibutsa abantu nyine ibyanditswe byera no kwibutsa abantu ibyabayeho ibiriho nibizabaho kuko twebwe tuba mu idini ryerekwa bagiye tubana ko kwerekwa nawe n'udukurikiye namwe idini ry'abanyamwuka niko ryitwa ni Pentecote ni Pentecote kabisa urabihakana muri commentaire bihakana ariko niko biri bishatse kuvuga ko rero purpose cyangwa se intego ivuga butumwa ryakaba rivuga butumwa ry'impinduka yego rihindurira benshi kugakiza kuko abantu benshi usanga baradandabiranye benshi ugasanga bari ukuri kutari ukuri benshi baritiranya ibihe by'abantu n'iby'isi n'ibihe by'Imana dushakamo purpose ivuga butumwa rero niki nukubwiriza abantu ubutumwa bwiza bukangurira abantu guhora biteguye yego kumenya gucunga igihe cyabo kurinda iherezo ryabo ryanyuma kuko byanze bikunze baragiye gupfa hari ibintu abona ugahita ucaho kabisa ariko ubibona utagifite no gushobora kuvuga yego purpose rero nizo mpinduka kandi izo mpinduka zikaza zifite resultat positive zifite musaruro w'ibyiza umusaruro w'iterambere yego niyo purpose niyo ntego yivuga butumwa ubwo ndikwanje kugiramo ko ntaje navuga butumwa ariko mu ndirimbo indirimbo nizituma abantu bumva iby'Imana ibakumbuza iby'Imana ibereka iby'iki gihe iyo ushatse byiza ujya muri icyo bita panorama biblique amateka ko isi yabayeho ubwo ahigeze nahiganisha panorama biblique tibikwereka ubundi uri muhimbye mwiza ufata bira bitabo bya panorama biblique gafata bya christologie ibintu nk'ibyo yego rero intego ivuga butumwa niyo ngiyo noneho ikaba ari iriya ntego nanone ihindura abantu bakava mu bwiza bajya mu bundi donc uvuga butumwa ryiza niriza rigafasha abantu guhinduka bakava mu bwiza bajya mu bundi ni ngombwa kuryishyurira mu ruhe rwego muri studio se kuko indirimbo wahoze ugaruka ku kintu cyo kuvuga ngo
korali zimwe ziri kurekirita abaririmbyi. So kurekirita umuririmbyi byaba biri mu murongo muzima cyangwa no kugaragaza yuko habwa ari ikindi ushaka? bifite imirongo ibiri mizima n'umurongo umwe upfuye. Umurongo muzima wa mbere nuko hari kimari baravuze kuri umuntu bayirekirite mu nzira igihumbi Imana imutabariramo. Yego. Nabwo babavana muri amakorero yanditse amateka. Ntago bamuvana ngo ari wawo muri karitiye. Ntago bamusaka kwa nyina na se cyangwa umuryango umurera cyangwa ahantu ari. Bamutayininga muri yakorera yanditse iki amateka kuko nazaraza afite yasura yakorera yabagamo. Yego. Siko bimeze? Niko bimeze. Noneho bizitwa ko ari Beteli ihagaze muri Shalom. Niba hari bari Kristo muri Beteli. Ni Beteli automatiquement ubwo na domination iraza ari Beteli. None so wabihindura gute? Niba ari muri Bethlehem muri Kristo ubwo ni Bethlehem utari uri Kristo. Yagutrainingiye umuntu uza kuzamura aho ushaka kujya. Kuri Kristo umuririmbyi biri biblique. Nagarutse rero reka mbanze vuga umumaro kwanza wabyo. Wa muntu mu nzira Imana itabariramo. Waratabawe kubera amateka meza aho avuye bubatse. Yego. Warasubijwe sasa baramwishyurira inzu nawe ari muri Kigali. Niyo ngombwa amwishyura na kaminuza harabutuya tubyumvaho banamuhembe. Niba kuko yashobora guhembwa ibihumbi 200 cyangwa 150 kubera ko yaririmbye. Hari abantu birirwa bakora ku kwezi akarangira afite byibuze ibihumbi 10 cyangwa 20 n'amafaranga ahembwe ntabwo yatanzeho umusoro na rero wenyine nkuko bishaka tayari yashubije. Kandi muri korali ari kuririmbamo harimo n'ababuze mituweli. Inwabuze mituweli icya byo gusa ununa burara hari n'abaragurara. Hanyuma rero uwo ikirezi lita ya mbere wa muntu arashubijwe mu nzira igihumbi z'Imana. Impano ye arashoboye ariko ashoboreye ahantu runaka muri korali runaka abayerekrite kubera amateka uko ntabwo barekrita muri korali dafite amateka. Yego. Kirazira wabikora se? Ntabwo ntushoboye. Impamvu tuganiriye urukumbaza ku by'amateka kubera ukuzi ko ari bicenzi. Yego. Deja byabaye positif. Ikindi cya kabiri cya positif yakoreye Kristo umuntu ari we wese iyo haraho yananiwe kwivana. Yego. None wa muntu araje abavanye mu ntambwe imwe abageje mu ntambwe ya kabiri akomeje kwizamuka. Deja kora irungutse kuko yari yaradindiye. Yego. Cyangwa se sino kudindira haraho yagerageje byose bikanga kwiharenga. Yego. Ni positif aho ngaho kuko nako nayo haraho igeze. Hari biza ni negatif ryari. Iyo wa muntu aje ari we agakora ibintu nkawe yanahava mugahita musubira hahandi mwahoze. Bibaye negatif. Noneho rero recruitment ku nzira z'Imana ngenda yemera. Yego. No mu rwego rwo kugira ngo wa muntu awabeho ngenda byemera. Ariko iyo bije ubikoze kugira ngo usenye hahandi wowe wiyubake deja Imana yakubonye ko wibye usenye. Usenya handi wowe wiyubatse. Murakoze. None se uko ari ikintu ngiye ntari kumva kurekrita umuntu ushobora kuzana umuntu sibyo mu nyungu zo kuza kubatoza. Yego. Sibyo? Nko kuvuga uti umwaje mujya gutoza amakorali hirya no hino. Menshi nubu ngura cyane toza. Ariko noneho hari ikintu cyitwa nkuko tuvuga nkuko wavuze ukomoza ku mipira Rayon Sport iguze APR. Umukinnyi wa APR. Sibyo iguze umukinnyi wa APR. Kuko performinga neza muri APR. Cyane. Kandi APR nayo equipe y'amateka. Noneho irangije iguze umukinnyi muri APR imuzanye muri Rayon Sport kugira ngo abafashe gutsinda rimwe na rimwe gutsinda APR. Nandi makipe. Nyine. Sibyo? Ese ubwo ntabwo abatangiye kuzamo esprit yo kurushanwa. Nyine byo mubwira. Nini hanga biri biblique. Nini ntabwo biri biblique. No, iyo bikoze gutyo nkako kantu utaze kigero. Niyo byose bakora. Ntabwo biri biblique. Kubera iki? Ushatse kwibaka ahandi hasigarira. Hari n'igihe hari nakoresha kwatashyira amabwiriza kavuga no twebwe. Nta muri mu tuvamo. Iyo tuvuyemo ubwo genda ntukadugarukemo. Bashyira amabwiriza akumira. Kubera iki batinye ko bazabamara mu bintu bibiri hari ugutoza hari no kugurwa biratandukanye nyine wambaje recruitment none se ko yigisha hano ye nukugurwa ukajyamo igihe runaka mukajyana contract ukamurimbyi wabo ku buryo n'ahandi wajya gukora repetition ku buryo niyo muri kweri yawe yakubyaye wazamukiyemo utemererwa kugira gute
turi mu murongo w'ivuga butumwa ubwo nyine ni ya ntambara, niho havuga intambara ihazamo n'inzangano, murabyumva. Ariko no kwigisha biratandukanye. Ushobora kumpa konti ukavuga no iyi korali imeze gutya, first of all nkaza ngakora etude na expertise yo korali imirimbire yayo, ese none amara kwikorera etude ngaswati bakenye mu ndirimbo cyangwa bakenye mu majwi cyangwa bakenye muri technique chorale. Technique chorale ni uburyo korali iteye, buryo korali yo ntabwo ibona ngo iririmbye gusa, isabwa imbaraga nyinshi. Haba technique vocale na icyo bita orchestration, umuziki guhuza rero imiterere ya korali n'uburyo igomba kuba ihagaze n'iterambere ryayo, no kwihuza n'amajwi, imiririmbire vocale, uburyo bataka, uburyo bikiriza, uburyo umwe yatona abandi bakikiriza, uburyo shobora gukora icyo bita permutation, ukatona akantu ka mbere nkaza guturuka hari inyuma nanjye nkatona kandi izo technique vocale. Noneho uburyo bazamuka amajwi ijwi rya kabiri gatatu kwa n'indi migereka y'amajwi, numvise kuva muri transpose runaka cyangwa amasispandi n'ama octave, ibyo byose ni qualité vocale amukora rigomba kubera. Aho ni formation, iyo ni formation. Uyu muntu ugiye kwigisha ibintu rero atandukanye no bari Chris, we nakazi kukuvana korera ahantu kageza ahantu, ariko si uwabo, ni umukozi wabo. Uwo muntu rero ntabwo we afite biremewe kuko ni mwari ibyo biremewe, ni umwari kandi noneho barakumezira muri control ufite. Ariko ndi waguzwe we agibaye imbata n'amabwiriza atagomba kunyeganyagaho, niyanga barasesa kandi nanahava akajya handi yajyanye n'abakora amakosa babarikirita bakicaho bavuye bakibicaho, kandi gaze bukunze ari bakore Kristo batakora icyo bagushakagamo automatically barakoresha tandi warabiriyeho ntuzasubiramo usige ubapfa. Uhita inzerereza.